mu bibazo abakobwa b'abanyarwanda bafite n'abagore nta kibazo bafite ari Kofi kuza mu Rwanda no padi ziracyari hejuru I think bakaba bari gupushinga ibyo ngibyo leta yakuyeho umusoro kuri padi ziza abakobwa ariko nujya ku isoko urasanga ahubwo zarazamutse cost I would expect them kuba ari byo bari kurebaho instead yo kureba ibintu bitari bagira akamaro na kamwe genyeka ko batanabikora mu nyungu zo gufasha abakobwa babikora mu nyungu mwavuze ko babikora mu personal soko personal bafite ibyo bungukamo hari igihe kizagera bazajya bavuga abantu bwo ni babagore so bazaba bazanye negative impact kuri society ku mugore muri society instead yo kuzana positive impact aba feminist bari kuvuga bavuga bitandukanye n'ubwenge sometimes kandi nawe ndi no kubwira Sylvie nawe ati mu bantu batanu nshaka guha amatike ndashaka ko nawe nyiguha ndagusuhuje kandi ndagushimiye ukurikiye Ukwezi TV by'umwihariko niba usanzwe ukunda kandi kuri ibiganiro byacu tujye kuganira na Samuel Biansi Beka nzikaba kurikira Ukwezi TV musanzwe mumuzi ariko munabona nyine yaje mu isura nshya afite dreadlocks Beka nagabye tujye kuganira ariko kuki biyoberanyije kucyo byise kwiyoberanya se mbere njya kuzishira warona tuburenganzira kuki bahinduye none mfite n'uburenganzira bwo kuzihindura sizangize uzabisubizaho ni numva biri ngombwa ni numva bitari ngombwa sizabikora ikiganiro mpaka tukihoreje Samuel Biansi Beka ni umwe mu bantu cyangwa se nanavuze ko ayoboye abandi mu bantu bari kurwanya abarwanya igitaramo cya Kofi i Kigali gihagarikwa twaganiriye na Sylvie Nsanga uramuzi nawe navanga ku ruhande ruri opposite y'urwuriho agaragaza impamvu yumva igitaramo cya Kofi i Kigali kidakwiye kuba ndetse yuko ari umu rapist ari umuntu wagiye ahohotera abantu batandukanye cyane cyane abagore bityo ko ari umuntu adakwiye adafite agaciro z'umuntu ukwiye gutaramira abanyarwanda muri Kigali Arena ariko nk'uko Ukwezi TV dusanzwe dukora twebwe tugerageza guha impande zombi ijambo Beka ni umwe mu bantu uretse kuvuga ngo ari gusapotinga ko igitaramo kidasubikwa ari no guha abantu amatike nabonye rwose bikoze ku Kofi gura abantu amatike yo kujya mu gitaramo cya Kofi iyo initiative yaturutse hehe kuki urwanya abumva iki gitaramo cya Kofi kitakwiye kuba first of all impamvu yabo batanga yo kugira ngo igitaramo kitaba nagiri legitimate ntago nagifatika ni impamvu ishingiye kuri conspiracy theory kubihuha kandi ni n'impamvu yirengagiza amategeko rule of law so Kofi Olomide ni umuhanzi ari kuza mu Rwanda gucuranga nta kindi kintu kimuzanye cyo ni cyambere then arangiza yigendere 2 ni rapist nkuko babivuga yabihamijwe n'inkiko ariko yarabihaniwe nta muntu rero ufite uburenganzira bwo guhana umuntu inshure zingahe ebyiri muri society dufite nujya kureba muri record z'ubushinjacyaha cyangwa z'inkiko uraza gusanga ari abantu benshi bafungiwe gufata ku ngufu kandi barekuwe bakaba bari muri community yacu tubana nabo bararangije ibihano byabo nose nibagaruka twongere tubahane kubera ko bashoje ibihano ese iki kintu cyo ntabwo kiri kumvikanwaho kimwe n'abantu batandukanye ubundi Kofi icyaha yaragihamijwe cyangwa se baramukatiye arajurira exactly awaya ni kese ebyiri hari iyo bamuhamije ariko nanone si bamukatiye rape si bamuhamije bya rape bamuhamije ibindi byaha mu Bufaransa ahubwo no ari ngira ngo ni kuri 20 kangaye yakatiwe imyaka 8 arajurira so mu gihe yajuriye bikiri mu bujurire bivuze ko aracyafite ubwisanzure azabubuzwa mu gihe yamaze guhamwa icyo cyaha n'urukiko yajuririyemo n'imirimo ya leta nago urugero rw'inkuru twakoze Tifu umurenge wa Kinigi mu karere ka Musanze yakatiwe imyaka 5 azira gukubita umwana akamukomeretsa arajurira aracyari gitifu guhera icyo gihe imyaka 2 yashize exactly kubera ko yajuriye icyemezo cy'urukiko bamusiga muri leta yararimo niba keretse urukiko rubispecifiye akavuga ngo okay nubwo uri bujurire ariko ugomba kuba uri hano kubera izo ariko mu gihe urukiko rutakoze specialization ukavuga umuntu niba yakoze icyaha uragihanirwe ukatiwe imyaka 8 ukayitujurira status wari ufite ni igumana until
urukiko mwajuririye rufashe umwanzuro kugeza ubu ngubu Koffi Olomide ibyaha bye barakoze byose mu gihe yabijuririye is still innocent until tutegereze icyo urukiko ruzavuga. Sasa rero kuza mu Rwanda gutangira kumubuza gukora ibitaramo yaba ari mob justice kwihanira. Nyeka ko abavuga ko igitaramo kitakabaye kiba bakabaye bareba kuri concept yo kuvuga ngo ese ko tuzi ko hari umuntu urukiko rwa mbere rukatira n'urwa kabiri uko bagenda bajurira urwa kane rukamurekura. Uwo muntu iyo arekuwe ko tuzi ko hari abantu bajya muri gereza bakamara imyaka 20-30 tujya tubibona muri Amerika cyane cyane kubera ko ari abirabura barangiza bakazasanga bararenganaga after 20 years. Ari uherutse gufungurwa muri Amerika amaze imyaka 42 afunzwe basanga ararenganaga. So imagine kuba umuntu baramwiciye izina wenda nka Koffi Olomide ushobora no gusanga baramubeshyeye kubera izindi intentions abantu bafite. So wewe mu gihe utategereje umwanzuro w'urukiko none nawe wisuza nawe cyber harassment utangiye nanone kumuharasinga umwita umurepist utabifitiye gihamya damage se bari gukozinga ku izina rye muri region ni ruzayishyura. Je nago muburanira nka rapist kuko nago shigikira umuntu kurepinga umuntu wari wese ariko nanone mu gihe atarabagwa n'urukiko icyaha yewe urukiko nubwo rwamuhana anahamwe n'icyo cyaha bakamuhana ariko mu bihano bamuhaye akaba atarimo kutabuzwa guperforminga ntabwo yakaba yabuzwa kuza guperforminga hano. Ikindi nanone wenda ku bantu bamenyereye event organization ntabwo Koffi yageze aya masaha atarishyurwa ubu amafaranga ye yarakoze iki mudiringa mu byemerwa aho wamwishyuye ubu yamaze kuyafata yibuze ari percentage nto yasigara uzamuha nyuma ariko amenshi wakoze iki warayamuhaye. Sasa tekereza ku muntu organize inzira event Bruce afite event yishyuye umuhanzi undi muntu ari kuza aravuga ngo uyu muhanzi ntago yaririmba hano kubera ko afite icyaha mu rukiko. Uza abantu bafite ibyaha mu nkiko bakaba bakiri mu mirimo bakora kuntu bangana. Uza abarepist dufite bahanwe bakajya mu nkiko bakajya muri gereza bagasoza ibifungo byabo bakagaruka bakongera bakajya muri society kuntu bangana ni benshi. So niba umuntu akiri muri process rega twubahirize icyo amategeko ateganya. Ntago amategeko azama amarangamutima abafeminist babizanamo ibintu by'amarangamutima that is the big problem. Kandi iyo bazanye ibintu by'amarangamutima ntago babihuza na logique y'amategeko. Bo bumva ko kandi ikindi iyo bibaye radical n'ubisigano bajyana na Sylvie yavuze uwiyemera kandi na radical feminist. So igihe bijemo radical no kuvuga ngo nta yindi position wowe wakumva uretse yawe gusa. Mene bake habajemo ubuheza nguni. Yes, wamaze guheza nguni. So mu gihe iyo ufite ikibazo ushaka kugaragaza ukagishyira nko kuri public nko kuri Twitter hariya you expect ko people come up with different opinions buri muntu azana igitekerezo cye. So iyo umuntu atumva ibintu kimwe nawe ugahitamo kumutuka hawe tubwiye ko ugomba ko ubucuti mufitanye niba ukomeje kumva ibintu gutyo ntabwo ubundi Sylvie ni inshuti yanjye ubusanzwe ariko nanone ntago kuba turi inshuti tugomba kumva ibintu kimwe. N'ubushuti bwacu ntabwo azi ko bushobora kurangira kubera ko tutagize ibyo duhurizaho. Oya ntabwo mbyumva gutyo giyewe kubera ko at the end of the time kuba numva ibintu kimwe nawe ntabwo bingira umuntu mubi. Kuba tutumva ikintu kimwe ntabwo bingira umuntu mubi. Ahubwo ugomba kumva point yanjye mwumvi yawe tukareba aho kuri we aravuga ngo kuba umuntu yarahamijwe ibyaha n'inkiko bya rap uwo muntu nagakwiriye kuza mu Rwanda. Ariko wibuke ko nibyihebe twarabyakiriye hano byashoje igifungo. Gusa umuntu waturikije abantu bangaye ko yaje hano tukamwakira. Muri abo bantu baturikijwe nta bagore babamo nta bana babamo. Ikindi kandi gikomeye kandi kibi radical feminists bafite n'abafeminist bafite akagurupe k'abadamu n'abamama bakeya ariko baba bafite ahantu bahurira bo bakaganira bakemeranya ku kintu ko bagenda bari butambutse. Ariko wibuke ko mu bintu bibangamye cyane mu bibazo abakobwa n'abanyarwanda bafite n'abagore nta kibazo bafite ariko Koffi kuza mu Rwanda no padi ziracyari hejuru. I think bakaba bari gupushinga ibyo ngibyo. Leta yakuyeho umusoro kuri padi ziza abakobwa ariko nujya ku isoko urasanga ahubwo zarazamutse cost. I would expect them kuba ari byo bari kurebaho instead yo kureba ibintu bitari bagira akamaro na kamwe. Kuba uriya Koffi yazanaga performing akagenda nese ajana gufata umuntu ku ngufu nazana akamufata ku ngufu polisi yakirareba iramufata bamuhanire hano
naza hano agakubita umuntu kuko ari igihe aba aggressive akarwana, ariko umuntu aba ameze gutyo ntabwo ari we wenyine muri society yacu dufite abantu bameze gutyo. ubuse mubwira umuntu wakubise umugore ndakumbura ndamuzi, byamukuyeho se ko babonye interest afite akongera akajya muri position agakora. Umuntu aranikosora rega, ntuzi niba umuntu yarahanwe akikosora ni gute wovuga ngo nagayemerewe ukandagira no mu gihugu. That would not be a reason to me. Nyeka ko hari ibibazo byinshi abakobwa dufite muri society yacu in general, buri mukobwa ashobora kugaragaza ngo mfite ikibazo iki n'iki. Iyo radical feminism would look much into that, kubera ko nujya kureba kuri ku buryo abana b'abakobwa biga, nujya kureba ku kibazo cya rape, bari ku advancing rape bavuga ngo Kofi ntabwo yaza mu Rwanda, ariko ntabwo bazi ikibazo gikomeye cyane kiri kuri iyo point. Uziko mu Rwanda iyo umukobwa atewe inda atarageza imyaka bagatanga ikirego muri polisi cyangwa RIB, umugabo baramufata akamufunga, ariko ntabwo hitabwa kuri welfare ya wa mwana watwaye inda n'uburyo azabyara na nyina. So bityo bigatuma rimwe na rimwe umubyeyi n'umwana bafata initiative yo guhishira uwakoze icyaha, kugira ngo byibuze niba yabikoze akazite kuri family babeho. Ibyo ni ibibazo bihari bakabaye bari kwa advancing instead yo kujya ngo cancel concert. Why? Remember concert izaririmbamo abahanzi barenze Kofi, uzi investment umuntu aba yarayikozemo kandi ari umunyarwanda mugenzi wacu, yari investinze yamagaye abahanzi barenze 5 6 7, hanyuma wowe uri kubirebera muri face ya Kofi bakansoringa igitaramo. Ahubwo nyeka ko bakabaye ba advancing bakora petition isaba nka migration kumwima entry mu Rwanda naze, ariko igitaramo cyo kikaba kubera ko si wenyine uri buze kukiririmba. Ariko igitaramo hari ukuntu kigira nyine ugenda kubwira ngo icyakabaye kugira ngo babe objective bakarebye ku kintu kiri bufashe iyo community. Ese igitaramo cya Kofi kutaba birafasha cy'umukobwa n'umunyarwandakazi hano, why birabafasha iki? So nabonye muri commentaire wenda ngendeye ku byo uri kuvuga, abantu bari kubwira Sylvie bati ntago twigize tukubona uvuga ku bagore bambika ubusa bijizwa mu modoka babazunguzayi, ntago twabonye uvuga ku abandi bafashwe ku ngufu muri Kangondo n'ibiki, bati kuki uri kuzana ibya Kofi. Sometimes jewe mbibona na Sylvie twavuganye kuri telefone, position ya still maintain my position. Namubwiye ko iyo ushaka gukora feminism iri radical you would wakarebye ku bibazo byose abanyarwanda abakobwa b'abanyarwanda bafite ukabivugaho mu buryo bweruye, ariko noneho kwifatira Kofi ku gahanga kuko ari uzi ko ntacyo yagutwara, ariko nanone bari kumukora cyber harassment, burya agiye no kubarega yabateza ikibazo kubera ko bari kumushinja icyaha ataraba guhamwa n'urukiko. Bishobora no kuko no mu mategeko influence ubutabera like bira bintu bishobora gutuma n'abantu bazamukatira babona ati ibi bintu ni binini, you interfere with uburyo inyiko zifata ibyemezo. So I would prefer ko bakabaye objective kurusha kuba subjective. Ibintu byabo ntabwo biri objective. Feminism mu Rwanda ahubwo hari igihe kizagera kubera ukuntu ibibazo by'abagore byabaye, like kubera ukuntu bari kugenda babistructuring, hari igihe kizagera bazajya bavuga abantu ngo ni babagore, so bazaba bazanye negative impact kuri society, ku mugore muri society instead yo kuzana positive impact. Kubera ko ntabwo ushobora kubyuka mu gitondo ukavuga ngo we are signing a petition kubuza umuntu kuza mu gihugu, umuntu uri kuza hano kwinjiriza umunyarwanda, taxes ziri bwishyure zirajya muri government, abanyarwanda bari gura amatike ajya muri icyo gitaramo ndakeka bose bafiteho umusoro percentage bagomba gukora iki gutanga irajya muri government. Wibuke nanone Kofi kuza hano mu Rwanda aje for purpose, ashobora no kwamara iminsi itareze 3 akongera akora iki akigendera akabije, naza mu Rwanda akahakora icyaha, ikindi cyaha gikomeye nubwo cyaba kitanakomeye, aje agakora icyaha hano mu Rwanda, I'm very sure naginze guza hano za musparing za muhana. So ni gute turi buhanira umuntu icyaha cyo mu kindi gihugu utazi na nimva n'imvano yacyo? Waretse inyiko zawo zikabimuhamya, ese bwo zabimuhamya kuko haraho yakubise umuntu bamuca amayero 5,000 na fine arayatanga,
urumva ko icyo cyaha nyine yaragikiriye yarinze ntabwo kikiri icyaha kuri we kubera ko cyararangiye. So niba yarashoboye kubikora baramuhaniye yubahiriza court orders. So ikintu gihe numva abafeministi bakabaye barebaho cyane, ese uyu muntu yigeze yubahiriza ibyo inkiko zamutegetse? Niba atarabyubahirije, it is not an issue yo kuvuga ngo ahubwo ngo concert ihagarare. Habaye hari partnership y'igihugu cyamukatiye n'igihugu cyacu, ahubwo yaza bakamufatira hano bakamuha icyo gihugu cyamukatiye. Ariko mu gihe ibyo bitaraba, the guy is still innocent until proven guilty by the courts of law. Ibyo ntabwo bigomba guhagarika igitaramo. Ntabwo bigomba guhagarika igitaramo. Urabizi ko nari umuntu wa entertainment cyane, ariko ngomba kujya kureba Kofi. Wari warabiteganyije cyangwa iyi campaign yo kumwamagana? Actually campaign yatumye mbishyira mu mutwe wanjye ko ngomba kujya kumureba. Kuko no mu buzima busanzwe urabizi ko nari umuntu wa entertainment cyane, ariko ahubwo ndi gushaka kwiyumvisha why, kubera iki. Anyway, ushobora gusanga n'ibyo bamukoreye ari byiza, at the end of the time bikazatuma abonana baramuadvertisingiye concert cyane, ariko nyeka ko nta mpamvu nimwe ifatika, yewe n'inzego zibifasheho umwanzuro, zaba zaguye mu mutego w'abafeminist ushobora no gutera n'ikindi kibazo in future. Kubera ko at the end of the time look at the political space muri region, reba ku bihugu bibaye, look at the business space. Tekereza gatoya abafana ba Kofi muri Congo hagize umunyarwanda ushaka kujya kuririmba yo bakamwamagana. Just look at that scenario. Tekereza umunyarwanda afashe initiative akavuga ngiye kujya muri Congo. Nabe nano dufite amategeko n'ibintu biri ku murongo ku buryo bigoye kugira ngo abaturage binterfering without will y'inzego. Ariko hariya abaturage bashobora kwita banamurangiza. So birebere muri iyo scenario. Look at the scenario y'abanyarwanda babayo bakorera ama business yabo. So wewe mujye kureba ikibazo ukakirebera ngo kuri story ya BBC, ngo kuri story ya TV5 Monde, ngo kuri story y'iki. Trust me, Kofi mpamvu yanditswe cyane nuko ari umustar. Hari abantu bakora amabi menshi bari hano nibandikwe. The main reason why izina rye ryanditse rikaza muri birabi ukabona buri nuza yamwanditseho nuko ari Kofi nyine. That's the main reason why banamwanditseho. None se abarepist bose baranditse. Hari ahantu wabona online asiba hari se. Ako the reason ubona Kofi byonyine nubwo umuntu yabimukekaho, iyo ni inkuru ubwayo kubimukekaho, kandi umuntu yakekwa batarahamwe n'icyaha. So to me I just feel like abafeminist bacu bakabaye barebera ibibazo by'abakobwa bafite bakabihandoringa from a deep way. Niba shaka nanabafasha nkayo barondorera ko ari ibyo nzi, uretse ko bakabaye babizi kundusha, and they look into that bagapushinga. Remember government yakuyeho tax kuri pads ziri hejuru ubundi zaguraga 500 I think, none ubisaba ko ziri no kurenga amafaranga 1000. And government yakuyeho tax ngo zimanuke, sibyo zirazamuka. Look at the pill after morning after pill ifasha mu kuboneza urubyaro. Essential drugs, imiti iri essential, hari urutonde rw'imiti iri essential rukorwa muri minisante, then leta kajya kugura iyo miti. Iyo uguze iyo miti uyisanga muri centre de santé ku giciro kiri hasi. Kara kanini buri uko kaje kuri iyo essential list bagakuraho, kandi abantu bagakuraho ni abantu bafite pharmacies bakora muri ministeri bashinzwe gukora urutonde rwa essential drugs, bakagakuraho kakagera hano gahenze. Ibyo ntabwo bashobora kubya advocatingira kugira ngo nako kanini wenda akanini barangura 1500 bakagurisha 13 kuri 15. Ariko nujya kureba online igiciro cyako kibanza ni 1500 like kukiranguza. Ariko hano nujya muri pharmacy ari udafite 10 kuzamuka nago wakabona. So ibyo ni ibintu byose bireba abakobwa. Look at look in the newsrooms hano tujye kuri media, mbwira igitangazamakuru kimwe uzi gifite sexual harassment policy. Nta na kimwe gwera ko RBA ntabwo bagira sexual harassment policy. Ese
hari ubwo bakora izo advocacy ngo n'izo sexual harassment policies zijyeho. So abakobwa bafite ibibazo byinshi epfiriya, hari abakobwa bakikoresha ibipapuro mu gihe bari mu mihango. That would make more sense to me kurusha kugira ngo Kofi igitaramo gihagarare. No, that's why batangije hashtag kuri Twitter yitwa cancel Kofi Kigali concert, nanjye nkahita nangiza iyitwa do not cancel Kigali Kofi concert, kubera ko I don't have any reason nta n'impamvu ifatika ihari yo kugira ngo igitaramo gihagarare, ntayo rwose. That's according to me. So iyo urebye wowe imbaraga babishyiramo, tureke wenda kureba niba biri relevant cyangwa se bitari relevant, ubona icyizere Sylvie aravuga ko kiramutse kinabaye bateganyije yuko hazaba imyigaragambyo ibyamagana, wowe mu mbone ubona kizaba? Let me tell you Theo, aba bagore bashiti bacu Sylvie buriya ni inshuti yanjye, turahura tukaganira. For your information, n'uyu munsi dushobora guhura over kuganira kuri icyo kintu. Ariko noneho ntabwo bikuraho opposition yanjye hakaguma opposition ye. Ntabwo ushobora iyo uzanye igitekerezo, nabonye nko kuri Twitter yaransubije kuri Twitter yanjye kandi ni inshuti yanjye, arasubiza ngo you don't have a vagina, so you don't have a right to talk about ladies issues. Kuri jewe uzi ikintu bima ishusho ya mbere cya kintu cyo kuba uri radical, kuba wumva ko position yawe nta wundi muntu ugomba gukora iki kuyihinyuza. Tu igihe cyose aba feminist bazaba bazi ko uburenganzira bw'abagore buzaharanirwa n'abagore gusa, ntabwo buzigera bugerwaho. Uburenganzira bw'abagore bugomba kugera kuri jewe Beka w'umugabo, bukagera kuri wewe Theo, bukagera no kundi musore mu kubuharanira. Ariko the moment umuntu akubwiye ngo if you now kubera ko you don't have this, then you are not supposed to comment on this, icyo ni kigaragaza ko we muri we yumva ko umuntu wese wavuga ku kintu cy'abagore agomba kuba ari umugore wenyine. So however much iyo radicalism hash uburyo bwo gusubiza buri hash ntabwo byumvikanisha ingingo. Akenshi aba feminist ku rwego rw'isi nazo ndi kubikoraho research ngo ndebe aba feminist ku rwego rw'isi bakoresha ayo magambo ari hash ku intimidating abantu bari kubasubiza. So yavuze nk'iryo jambo wita wikanguka ukavuga reka ndekere ibintu byabo, but it does not help the society. Ahubwo akenshi kubera ko aba feminist bamwe birabahemba, do you know that? Bibaha amafaranga gute? So some people do it for Sylvie arambwira ati ngewe nta kazi fite kanyoburije cyangwa se kansara gukora ibintu bya feminism. Ntabwo ariko kazakoraga ubusanzwe. Ariko ndabizi ko ari network zabo barahembwa, bagira amahugurwa bagahura, they develop hashtags. Niyo hashtag ishobora gukura nabwo ugeze ubona ikintu cyitwa ngo all men are trash cyavuye muri South Africa. Imagine umuntu akandika ngo all men are trash afite umugabo n'umuhungu n'umwana w'umuhungu na papa we. Yavuze ko ngo all men are trash. And you call that common sense? Ari gihe rero ukabona babikoze kubera ya radicalism. Umuntu avuga ngo all men are trash and is your friend. Ari kuguhamagara ni inshuti yawe cyangwa nawe uramuhamagara mugahura mugakiringa mukaba mwakora ibintu runaka and everyone goes on. Afite umugabo afite n'abana b'abahungu agashyira hashtag kuri Twitter. To me bitabingaragariza ko first of all bo iyo bafashe position ntago baba bashaka ko hari undi muntu uyihinyuza. Buri yonza ngavuga ngo iki gitaramo nikizabe nkabe supporting byari bashimisha and they would back me up. Ariko akenshi urabizi n'ubusanzwe ntago nyamunda kuvuga ibintu ugenda wumva neza. Umuntu ari kuvuga igitaramo nikizabe ariko namubaza ngo niyihe mpamvu uwamifatika ngo tuzi gute ko Kofi naza mu Rwanda atari bugere ku kibuga agakubita umuntu. Nta mukubita se inzego z'umutekano ziba ku kibuga zishinzwe ziramufunga, si byose? So kuki ushaka kubakorera akazi wabaretsa kaza yamukubita bakamufunga ngo barashaka ko bakora prevention yihe? Ayishuwa Kofi nagaraba kujya mu kindi gihugu cyose kuva iyo saga yabo. Prevention yihe? Kurwana n'umuntu mukorana Theo
aba bantu mukorana nagiye muragira naho confrontations, ntabwo abantu bakorana babura confrontations. Akenshi Kofi n'ibibazo agira bigirana n'abadancers be, abantu bamubyinira. So ntabwo wowe ku ruhande ugomba kubigira ikibazo kubera ko you don't know why first of all iki kibazo gifite and how. Ugiye deep ukavugisha abadansa be bagirana ikibazo nyuma bararangiza bakiyunga bikanajya public ko biyunze kandi bagakomeza bakamukorera. Yes, ashobora kuba ari umuntu wari aggressive nk'ubusanzwe, ariko turabizi ko muri society habamo abantu bari aggressive, ariko abantu ntabwo tubirukana burundu muri society, ahubwo we correct those people. And for information, Kofi is not here kurepinga umuntu n'umwe, ntabwo ari hano kurwana n'umuntu n'umwe, ari hano kugira ngo ajye muri Kigali Arena asusurutse abanyarwanda babyifuza, narangiza agende, hanyuma nagira uwakosereza mu gihe ari hano inzego zibishinzwe n'ubundi zaba ziri kuri iki kumureba, kandi nizimubona yakosheje ntago nzi ko yabacika tu. Of course they will punish him. So mu byo nabonye abantu bavuga ku mbuga nkoranyambaga baravuga bati Beka yarishyuwe niyo mpamvu ari gusapotinga ibyo se bivuye, ndetse batari no gutanga amatike bamuhaye, ibyo se bivuye yakoreshe. Nabonye abantu babivuga ku rubuga rumwe rwa WhatsApp. Ntabwo ndubamo ariko ntabwo rubamo. Okay, first of all buri muntu ubundi ibi bintu biba bimeze nka I can call it what, ibintu biba bimeze nka newsroom. Buri muntu aba afite editorial line ye, you understand, like jewe Beka niba numva position yanjye ari iyi, ntabwo kugira ngo mishiti yawe ngomba kugira position imwe nawe. Oya, ibyo kuvuga ngo narishyuwe uwateguye igitaramo baramuzi, navayo public arakanakubwira ko tuziranye face to face, uzavuga ati Beka yarishyuwe. I don't even know anyone mu bateguye icyo gitaramo. Cyokora ejo bundi uko hashtag zagiye zikura, nagiye kubona mbona hari umuntu umutaginze muri tweet yitwa Bruce Inor, I think, but I didn't know him, nta nubwo tuziranye face to face, ahubwo yenda nibiba ngombwa nzamushaka mubone ku maso ariko ntabwo tuziranye. So no one paid me for that, ahubwo nuko naze kumva ibintu kimwe n'abantu runaka. Nyeka ko nuwavuga ibyo ngibyo nubavuga ngo ntabwo turi kumva ibintu kimwe na Beka, niwe wavuga ibyo ngibyo. Tumwe nandi mpamvu nimwe mbona igitaramo kizahagarara, I'm even very sure and sure ko igitaramo gihari. Ni iki nzana kijyamo, I'm not a good fan of entertainment, ariko I will be there. I will be there, niyicarire ahantu nko muri regura hejuru mbodi kwirebera ndebe ayo makosa muri dances zisanzwe. Umuntu aje ku entertaining abantu nta kindi kintu, nothing wrong. I don't think hari ikibazo na kimwe. Ni iki cyakumotivatinze, ni iki cyagushishikarije gushaka uburyo ubonera abantu batandukanye amatike, nongeye gutanga amatike kuri Twitter abantu ndanayatanga, ndaza kuyatanga n'atanu ntabwo ari menshi, only 5 tickets. N'amafaranga wavanye ku mufuka wawe wabitekereje gute? One, iyi campaign yo guhagarika igitaramo ishobora to interfere negatively ku mitegurire yacu, ishobora gutuma abantu batinya kukijyamo. So kandi jye nayibonye hashize iminota itari mikeya, like hashize iminsi ngira ngo 2 itangiye, nyuramo ndabisoma. So mu rwego rwo kumotivating abantu no kubereka ko nta kibazo to attend that show, kuko nta nyungu nimwe bifite no guhombya umunyarwanda mugenzi wanjye, never, ntayo. Nabo ubwabo nibatekereza neza baraza gusanga kufata ariwe bahombye, ahubwo kufagiza amahirwe bamwe tutajyayo yabaye twara amafaranga nka 70%. Urumva umuntu bambaye 70%, kandi 70% wibuka ko Kofi aririmbana n'ababyinnyi n'abaki bose yari kuza baterera twose n'iki. So ubwo rero numubwira ngo naze, urumva ko we yakenyereye arahita yigendera yicare mu rugo avuga ati bambuje kuzi wanyu. Ariko remember hari umuntu wayamuhaye, ashobora no kuba yanafashe muri loan. Trust me, ashobora no kuba yagujije bagenzi bavuga ati igitaramo nikigenda neza I will pay back.
and now ufashe uyu muntu uramubwiye ngo ni igitabo cyawe gihagarare ngo kuko uyu muntu afite ibyaha ashinjwa ngo mu Bufaransa ngo sigiwe ngo yakubise umuntu gutya umubwira abantu bakomeye bakubise abantu tureba ndakubwira yego like let us take a clear example dufite senateri wacu hano mu Rwanda senateri Evode ntabwo yagiranye ikibazo n'umusekirite w'umudamu ikibazo cye kimara kuba ararizayininga giteza na saga ndende after kubera ko ababishinzwe barebye ko yamaze kwikosora atunganye mu mutwe and his will to serve baramugarura but is aggressive Evode is aggressive n'ubusanzwe yewe na perezida wa repubulika bigarutseho mu mwiherero gati ibintu bidasanzwe biraba murabizi ko biba bayoboza but this have been happening ariko ubu ngubu iza wa senator ni umuntu wubashywe mu gihugu iza wa senator and he all that respect tugomba kumrespectingira icyo ngicyo kari senator wacu kuki tutahise tumwirukana muri society ese kuki abashinzwe governance y'igihugu babonye ko biri ngombwa ko yagaruka muri society with all that aggressiveness nuko umuntu arakosa kandi ubuzima bugakomeza as simple as that so nta shingiro na rimwe aba feminist bafite kugira ngo bahagarike igitaramo cya Kofi uretse n'ibyo ari nacyo kikwereka ko batabikora for the purpose of helping the girls jenyeka ko batanabikora mu nyungu zo gufasha abakobwa babikora mu nyungu mwavuze ko babikora muri personal shoko personal bafite ibyo bungukamo ariko najyanye mbifitiye gusa tumi niba ibibazo byose twagarutseho hano abakobwa bafite batabireba then why would you tell me ko icyakofa aricyo kibahangayikishije cyane urabizi ko hano mu Rwanda kugira ngo umwana akuremo inda umwana w'umukobwa watewe inda bimusaba kujyana n'ababyeyi be kwa muganga tewe waryamanye n'umugore wawe mu gitondo wabyuka ukabwira abantu mukorana ko wararyamanye n'umugore wawe wabivuga so niba udashobora kubivuga ni gute expectinga ko umwana w'imyaka 15 azabwira nyina ngo naryamanye n'umusoraneri inda tujyane nje kuyikuramo icyo ni ikibazo abafeminist nibyo bakabaye badvocatinga amategeko agahinduka ku buryo umwana w'imyaka 15 16 ashobora kwijyana kwa muganga bakamukuramo inda without the parents noticing nabyo rero batanabimenye kubera ko turabizi ko imwe mu mpamvu ikintu kigoye cyane ni uko ushobora kuvayo ukavuga ngo giyewe mfite ikibazo iki so if you can't niba umuntu mukuru ashobora kuryamana n'umugore we bashakanye yakoye akaba adashobora kuza kubivuga muri public hanyuma woga ukabwira ngo itegeko ngo ritegeke umwana agenda bibwire mama we na papa we ngo naryamanye na runaka dore yaneye inda tugende tuyikuremo ntago bishoboka so niba ibyo bidashoboka umufeminist akicara hariya kugira ngo advocating iryo tegeko rihinduka umwana agire access kwa muganga without umubyeyi uwumva yisanzura ku mubyeyi we amubwire ariko utamwisanzuyeho nawe abona uburenganzira bwo gukora iki bwo kubikora kandi ubuzima bukomeza hanyuma we ikiguhangayikishije kikaba konseri y'umunsi umwe iri burangire bikagenda rimwe na rimwe mbona abafeministi bacu ibibazo by'abakobwa hari ukuntu ushobora gukora iki kibazo cy'abandi mu nyungu zabo mbona ibibazo by'abakobwa ibibazo nyabibazo bafite atari byo birebera ahubwo bareba ibintu bitari ibibazo so I would wish ko they start looking into real problems z'abakobwa bahindure batangiye kureba ibibazo nyabibazo ese uvuga iby'abakobwa gusa we ntabwo wemera ko mu kurwanya ihohoterwa harebwa n'irikorerwa abagabo kuko naguha urugero twari tukiri kuri point ya feminist ariko ubundi ku bagabo tubagiyeho dufite ibibazo byinshi like abagore n'abakobwa bumva ko uburenganzira bwabo bugomba guhabwa agaciro cyane ariko bakirengaza ko n'umugabo akeneye uburenganzira bwe umugabo bamukubita yajya ku murenge gutanga ikirego bakamugatura umugabo mbwa nawe urugero Sylvie rwuriya mugabo wo mu karere ka Huye kugira ngo uramwibuka wakubiswe n'umugore video urabizi yarasirikire tinze ndamwe abera rigeze byamagana namwe narabyamaganya ariko yabiba ari umugabo
wakubise umugore ngo ubwo nawe kubyamagana nivuye inyuma nabwo kubera iki se kuri yose ari hohoterwa utabirwanya kimwe ngo yango ko nakubwiye ko ngende radical feminist nyine urumva no muntu wavuga hejuru ngo ni ku bagore gusa ariko abagabo bafite ibibazo hano my friend statistics za RIB nakoze ikiganiro na RIB speaker wa Dr Murangira zigaragaza ko abantu biyahuye muri mu myaka 2 ishize fasho ya 2 zishize 82% ari abagabo 18% ari abagore hanyuma zikongera zikagaragaza ko ikintu cyiza kwisonga mu gutuma abantu biyahura ari gender based violence ubwo se nibande bakorerwa gender based violence kurusha abandi sabagabo dukoze interpretation y'izo statistics 82% abantu biyahuye 18 nibo bagore hanyuma wareba ikiza kwisonga mu gutuma abantu biyahura babwira ko ari hohoterwa rishingiye ku gitsina yes gender based violence then ninde wahohotewe kurusha undi nabiyahuye ari benshi but who cares ninde ubyitayeho muri ministeri ya gender dufitemo department iriho women empowerment iyobowe na Deje witwa Silas iya men empowerment bahe bavuga ko abagabo bari empowered already gute ni gute bari empowered biyahura kuri 82% bitewe na gender based violence ikibazo nuko like iyo bije kuri gender based violence people think women are weaker ariko abagore umugore gukorera ihohotera ukavuga isi binibiki kandi ataruko kurusha imbaraga ariko umukozeho icyawe cyita kiba kinini kandi we iyo agukozeho unagira n'isoni zo kubivuga tuvuze ihohoterwa ntabwo buri gihe bikorwa mu buryo buri physique exactly imagine kuba ufite umugore wawe washatse statement nyikoresheje ntabwo bana abagore n'abakira ari statement nagiye gukoresha ariko ntabwo nzi ko abagore n'abakira but kuba ufite umugore wawe washatse urumva mukamarana igihe aguhohotera psychologically no mu buryo bubaka urugo aguhohotera ariko ukaba udashobora kubivuga kandi umukoraho ni rape bititaye ko wamushatse ni rape itegeko rirabivuga andi bigomba kubahirizwa ariko nibyo turema society yaho abantu badashobora kuganira last time wabonye saga zabaga hano hanze abagore bakaza umugabo afite ubukwe akaza kwica ubukwe bw'umugabo ngo ntabwo yatanze indezo jewe ubwo nitavinze minister wagenda ndabimubaza ikibazo aragikuye pa complete akazajya ambwira ngo rega ngo se bwo kuki batabanza gutanga indezo azif umuntu wabuze indezo atemerewe gushaka ni ibintu bibiri bikemurwa mu buryo butandukanye urumva like kuko like nka minister aravuga ngo niba ufite ikibazo cy'umwana ku ruhande wabanje ukamuha indezo ariko remember kuba nabuze indezo muha ntabwo byambuza gushaka undi mugore no ushobora kumushaka tukaba mu buzima bwe ariko nashatse right ariko ntabwo bivuze ko niba baravuze ngo ngomba gutanga miliyoni erega niba n'itegeko ryemera ko n'itegeko ry'umuryango buryemera ko umuntu wese ashaka gutunga urugo shaka uri umugabo nta bushobozi ufite usundi umugore ko adatangiza ugiye gutungwa n'uwo mugore mu gihe gushaka none se wazaje gutanga indezo nyine birebemo like ariko noneho iyo bibajije umuyobozi ku rwego rwa minister akabikwepa ni kigaragariza ko ni biri structured kuko like we ku giti cye yabonaga ko ari n'ikibazo ko abagore bari gukoresha bari overpowering like bari gukora ibintu batakakwiriye gukora niba nabuze indezo bihuriye he n'umugore ngiye gushaka wundi wenda niyo ugiye kununga kubera ko itegeko ry'umuryango ritegeka ko buri muntu yatunga urugo hanyuma uje mu bukwe bwanjye ku kibazo cyanjye dufitanye ariko wibuka ko hari undi muntu umagaze iruhande undi iruhande tugiye gushakana utazi n'ibibazo byacu so however much ntabwo wakemura ikibazo gikemuje ikindi ariko wabonye kuri Twitter abafeminist bari kubisapotinga basapotinga ko abagore bakomeza gukora ibyo bintu mu mwanya wo kubabwira ati ese ubundi indezo bazakira mu bukwe cyangwa bazakira ku murenge wagiye mu nzego muri procedure
ukanyura kuri RIB cyangwa polisi ukanyura muri procedure nyayo ukaka izo ndezo. Kuki ucunga umuntu yakoze ubukwe ukaza? Je nabibonagamo nka revenge, umuntu ashatse kukwihoreraho arangije na society iramushigikiye ngo ni umugore waramuhoteye waramutaye wakoze iki. Ariko rimwe na rimwe rukatite ni gute iyo umuntu abyaranye n'umuntu abana 4-5 akanamuta. Ibyo byose birashingira kuri ya GBV. Umuntu abyaranye n'umugore abana 5 akabasiga, hari igihe wasanga n'abafite ikibazo cyihari cyatumye atuye umuryango akajya gushinga undi muryango. Ariko n'ikitarebwaho ahubwo hagashigikirwa wundi ashobora kuba yaranamuhoteye bagatandukana yaramuhoteye akamwihorera kubera akazi ko nibagumana ashobora gukora amakosa arenze aramwihorera ashatse undi umuntu araje musanze na hahandi, hanyuma hano muri society umugabo akaba ari uba condemned. Beka dusoza kwingingo that doesn't make any sense. Soza kwingingo gira ubutumwa ugenera umunyarwanda utegereje igitaramo cya Koffi cyangwa se wenda wumva ko igitaramo tuzakimo kubera ko Koffi ari mu rapist, ariko gira n'ubutumwa haba Sylvie n'abandi bagenzi be bumva igitaramo kitakwiye kuba. Duhere ku muntu wumva ko kuri we atakwatendenga igitaramo cy'umurapist. 1 tekereza ibitaramo byose watendinze, umbwire ko wabanje kujya kureba background z'abo bantu. 2 igitaramo cya Koffi ugiye kujyamo niba uzi ko uri bugende mugahura cyangwa uri bwinjira ukicara muri stade ukenjoying ugataha, ni wowe uzi icyo ushaka muri wowe. Just think about yourself, we ku giti cyawe. 3 niba wumva Koffi kutaza mu gitaramo cya Koffi bifite icyo byamuhombye ubyihorere kukizamo. Ariko niba wumva nta kintu byamuhombye ahubwo bifite icyo byahombya undi munyarwanda wagiteguye winvestinzemo amafaranga ye kugira ngo asusurutse wowe n'abandi nkawe, ukigemo cyangwa ukihorere, ni uburenganzira bwawe. Ku bantu bifuza muri public muri rusange, I would encourage people to turn up ari benshi. Akazashya bazaze huzure hashye, amugani w'abana b'iki gihe huzure hashye, you enjoy as long as you enjoy responsibly. Jya mu gitaramo nk'umuntu uje kwenjoyinga, enjoy kari cyo kikuzanye, and after leave and go utahe. Kubumva badashaka kucyatendinga, don't come, stay at home mukirebere kuri televiziyo cyangwa se munabyihorere. And I'm very sure niba cyaploadinga you will find it kuri YouTube. So just stay home niba wumva gifite aho kikubangamiye, as long as Koffi kuza mu Rwanda ntago ari burari wawe, ntago ari bugusaba ibyarya, ntago ari buze gucurangira mu cyumbi wawe. Guma mu cyumbi wawe ubyihorere, ureke kubizamo. For me n'abantu 5 genda amatike yanjye bafite 5 ndayatanga kandi I will be there, I will enjoy kubera ko I don't have any reason not to be there, not kubera ko I support rapist, but because I support a Rwandan promoter who is trying to do something big for the community. Not kubera ko I'm not ntago mbabazwa iyo numvishe ko hari umuntu wabaye raped, ahubwo kubera ko umuntu uje kunimba muri iki gitaramo is not yet a full convict. Yarajuriye ibintu byo biri mu nkiko, so wa mbere so wa kabiri si 5 twumvishe bajuriye kandi bakavamo uko bakomeza bajurira inkiko zigasanga barabere. Ikindi nubwo yabari rapist baramuconvictinze n'imyaka yarayisavinze yarayirangije nta kijyamo kubera ko n'ubundi yabarubahirije ibihano yahawe n'inkiko. Ubutumwa n'aba Sylvie na team ubwo ni feminism muri rusange muri society yacu. Let us look ibibazo abakobwa bafite birahari kandi binini bikomeye public byakabaye birebwaho kurusha kureba ibintu biri cheap nka concert. Concert ni ikintu kiri cheap, like iri agenda iri cheap. Iyo ababashizeho hashtag lower the price of pads, it could make sense to me. Iyo nanayishigikira kuko byanga bikunda umuntu uri kutwiba. Government yadukuriyeho tax kugira ngo bigabanuke, aho kugira ngo bigabanuke byarazamutse. So iyo hashtag kuri gihe yagira sense kurusha gushyiraho ngo cancel concert.
iyo babashiragaho education like hashtag zituma abantu biga ubuzima bw'imyororokere n'ibindi, iyo babashiragaho hashtag zituma pills z'abakobwa zimanuka, iyo babashiragaho hashtag zituma abakobwa baba active muri society, not for the numbers, for the sake of numbers, even activeness, izo hashtag zikajyaho, nyika ko byakabaye be making a more sense. Iyo bashaka hashtag zenkareginga abakobwa kujya gukora akazi k'ingufu, iyo bashaka hashtag zenkareginga abagabo gufatanya n'abakobwa, ntabiha agaciro kurusha cancel concert yo I'm very sure ndahamanya n'umutima wanjye nubwo ataryo bifata umwanzuro yuko ntago inzego zacu zishobora guforinga muri trap y'aba feminist, never. I'm very sure they look into it, kandi niba bifata bakabihuza n'amategeko, like the whole scenario of Kofi ukayihuza n'amategeko, I'm very sure n'inzego ziraza kubireka bikomeza, kubera ko it does not have any link. Iyo aba feminist bari kuvuga bavuga bitandukanye n'ubwenge, sometimes they speak out of no knowledge, bavuga ibintu byuzuye amarangamutima, and when we are doing communication tureba we end up being emotional and biased, and you look at the truth in something. So iya bibintu byabo bifitaho birebera ukuri bakabaye babifata bakabirinkinga n'itegeko. Kuba warakoze icyaha ukaba convict ntago bigukuraho gukora social work. Abantu bashoje ibihano hano ni benshi and they still serve. Even outside, Mandela was in prison, charged of treason for 27 years. Arasohoka yobora igihugu. So ari no kuyobora igihugu nayo yaravuga ngo baramubeshyeraga, ariko mu gihe bamufungaga bavugaga ko yakoze icyaha, right? Ni umwe mu bantu bagiye wenda ni indi issue, ariko kuba yarabaye ku rutonde rw'ibyihebe na n'ubu aracyariho bayi. Yes, nyuma akagirwa n'intwari kandi byose bikemezwa n'inzego nka UN. Yes, bigaragaza yuko akenshi ashaka no kurengana mu bintu by'amafuti. Campaign ishaka kuba yo ku trashing image y'umuntu. Yes, like Kofi we ubwe abantu bashaka kugira interest muri we ni benshi and develop some cases about him, birashoboka. So why would someone come up just with an allegation, ugakoresha ibintu byanditse kuri BBC, byanditse mwereka ibintu byanditse ku Rwanda byinshi bihabanye n'ibiri hano mu gihugu bikwereka online, mwereka ibintu byanditse ku muntu individually ku rwego rw'isi ariko bihabanye n'ibiri online. So sometimes people write because of their agenda. None ibintu bya entertainment hari n'igihe umuntu abikora to tarnish someone's name kugira ngo nawe moving forward, barabikora, abahanzi barabikora, kuba baramwanditse ibintu byinshi n'ukazwi gusa nabo ubwabo nibirebe, abo ba feminist birebe kuko barigenzura kuturusha. They look into their hearts, barebe imitima yabo amakosa bamaze gukora kugeraho badi ubu ngubu n'abantu bakuru, ariko nibarebe amakosa yose bakoze kugera ubu ngubu ni makeya, kukibibabarira, kuki badashobora kubabarira umuntu utarabana guhamwa n'icyaha kwaza, kuki ubwabo ubushatse kuvuga ko batibabarira. Of course, however uburyo bwose wakosa, amakosa yose wakora nubwo yaba ari ijana, nubwo yaba aremereye ate, uvaho kwibabarira wowe ku giti cyawe. Niba wowe ushobora kwibabarira nta nicyo bitwaye kubabarira undi muntu, ubuzima bugakomeza. That's what I feel like. So reka nshimire cyane Samuel Byansibeka kuba wemeye ubutumire bwacu ndetse ukanadusangiza uko wumva iki kibazo. Nundi wumva afite ukunda byumva, tumuhaye ikaze ku Kwezi TV. Twebwe twakira ibitekerezo by'abantu batandukanye kuri buri ngingo ku buryo ubwo budasabwa ibitekerezo, kuba ibitekerezo bitandukanye bishobora gutuma dufata cyangwa se buri wese yikuramo umwanzuro ukwiriye, ariko byose tukabikora mu buryo bwo kubahana ndetse n'amahoro hatarimo ibintu byo guhangana. Ndagushimiye, nshimiye n'abakurikiye ikiganiro n'abaraduha ibitekerezo, batubwire ese ibitekerezo bya Beka cyangwa se uko yumva ishu yo kwansoringa igitaramo cya Kofi wowe ubyumva ute. Reka ngushimire, nkwifurize kugira ibihe byiza. Ndagenda nakoze advert biremewe na advertising. Reka na advertising igitaramo kizaba ku itariki enye. Igitaramo kizaba ku itariki enye
cya Kofi rwose abanyarwanda bakitabire. Let us trash the demon. Reka twireke abantu ko this concert is not meant kuzamura rap muri society cyangwa se ibindi nkuko iri kugaragazwa. Iyi concert is here for fun. Ejo cyangwa ejo bundi ukwezi kwa 12 gushobora kuba kuri kurangira hari icyo dufite cyitwa chronic violent yaje ya covid nshyashya. Shobora kuba yarageze hano tutemere no kujya mu bitaramo. Let us enjoy igihari ubu ngubu kigihari, ahubwo abantu nibitabire. Abantu bagurira amatike nabonye ari henshi, ngira ngo amatike yarejura ni 10,000, right? Asanzwe ya VIP ni 30,000 na VIP 50. Let us just go and chill. Niba usanzwe uri umuntu ukunda entertainment rwose igitaramo cya Kofi muzakijemo. We are not supporting Kofi. Harabona sekeje mu kanya mbonye commentaire ku byose yavuze ngo bazakora imyigaragambyo igitaramo n'ikiba. Hari umuntu uvuze ngo ngenzaga mu gitaramo ngo mbyine n'enjoying nyuma birangira unye no kujya imyigaragambyo. Oya, imyigaragambyo yo I don't think that can happen. Ibyo ntabwo ari ibintu bishoboka. Ahubwo what makes ikintu gishoboka genyeka ko nabo bashiki bacu nibaze tujye muri concert ya Kofi. Kandi nawe ndi no kubwira Sylvain nawe ati mu bantu batanu nshaka guha amatike ndashaka ko nawe nyiguha. Tukajyanayo. She did not take it good, ariko I think like abaye bishoboka yajyayo akabyirebera. Never judge a book by its cover. Sometimes ibintu biba urareba hari akantu tujya twiga mu iyo turi kwigisha itangazamakuru hari ukuntu bashushanya akantu kameze gutya, kameze nk'aka box, then hakabamo umuntu uzamuye umuhoro ashaka gutema umuntu, ariko uwo muntu wazamuye umuhoro we ntabwo ubugaragara, then uwo bashaka gutema ahubwo ukabona ari usa nk'uje gushaka gutema umuntu. Right? So sometimes media twists things. Hari amashusho nabonye ya Kofi ari gukubita umuntu ku kibuga cya Nairobi. Ariko nubijyamo deep ukareba kuki tutabonye amashusho ya mbere yaho. Where did it start? Ese kuki tutabonye amashusho ya nyuma yaho? Kara kantu gato bakuyemo we ntabwo akagenderaho jyaginga umuntu. Ushobora gusanga barabanze no kumukubita nawe, ariko kubera ko kumukubita does not make news, ahubwo we kurwana makes more news. Ugasanga aricyo bafashemo. So they could no bashiki bacu bose uko nabonye kuri Twitter babigize ibintu birebire, they can come and enjoy the show rwose, ahubwo ayo makosa bakayahighlightinga bareba bakavugaga hano yakoze bakanamujudginga abana mubonye. You cannot judge someone kubera ko hari uwo mwanditse kuriya ari n'uwo mwanditse kuriya. That does not make sense to me, kubera ko ushobora no gusanga abamwanditse baramwanditse kubera inyungu zabo bwite. N'ubu hari umuntu twari turi kuvugana uri muri Kenya arambwira ngo ibintu byabereye kuri saga ya Kenya, ngo hari umuhanzi wo muri Kenya ngo bamwita Bahati sinamuzi, ngo yari afite igitaramo uwo munsi, ngo na Kofi afite igitaramo bagifite ahantu hatandukanye. Uwo mugabo ngo yitwa niba ari Bahati, I don't know him, ariko ngo ni umuhanzi ukomeye muri Kenya. So then ngo kuri uwo munsi ngo Kofi aza kugira na saga n'abantu bo kuri airport, ari nabyo byari zarutinzemo biriya byose. So then set yari yabaye yari yo kugira ngo Kofi abe deported, ye guperforminga, then wundi abone abayoboke. Abakunda football base ko byabaye nka mutwe wa Materazzi na Zidane. So actually nukuntu umuntu yaramuprovocatinze mu kibuga kugira ngo abe deported, akora amakosa abe divanyuma abe deported, red card ave mu kibuga asubireyo. None namara kugenda, you understand, uyu nguyu usigaye Bahati igitaramo cye kigende neza kurushaho. None ibyo byose byarabaye, ariko igitaramo cya Kofi cyarabaye ni cya Bahati biraba that same day. Ariko mu mashusho yose agaragara uraza kubona Kofi ari urwana nubwo umenye nticyabiteye, na reportage nubwo nticyabiteye, kuko n'ahantu yabikoreye hari abanyamakuru barenga 15 baje. Abo banyamakuru bari bahaje gukora iki? Did they know ko ari bakubitira ari burwanira aho ngaho? Bari babiteguye. So reka namava yo kujyaginga umuntu utarabona kubona kwanza. Reka dusoze ubwo nabandi baragenda badubitekerezo ko babyumva nuko babitekereza. Tawo murakoze cyane. See you mu gitaramo.